rero buriya ngo ni score ya organize nibintu byose watanzweho ni score nabimenye mbere ko score izabyishura ariko ntabwo ni score iyo biteze ni score biteguye bano iyo teguye okay uyo uyo mwiherero eh kimwe mu byo namenye rero nuko Rayon Sport yo yari isuzumye nka Rayon Sport bareba icyo bazize barabibona balaganira n'abanyamuryango aribo bayoboza ama fan clubs bareba uburyo bakwiyubaka kugira ngo bazagira ikipe ikomeye umwaka utaha ndetse batware n'ibikombe baravuga bati tugomba kurekirita abakinnyi bakomeye bizashoboka se mu byo nenga Jean Fidel abantu tazana nibishya akavuga ati Kazungu aravugira Jean Fidel sindi umuvugizi we sindi iki hari byo nteme ari byiza yakoze nabyo dusubira inyuma hari byo dushima tuvuga nabayoboye Rayon Sport kuba ka Rayon Sport bagahembera igihe turabishima ariko ugongezaho itimana ageze umwe mu byo bamubajije kugura abakinnyi bakomeye baragurwa mu buryo buhe ibyo nabyo babivuzeho bavuga ko Rayon Sport igura abakinnyi mu buryo bumwe hari icyo nanumvise ngo baganira ngo ni bande bantu bakwiye kujya muri komite yo kugura abakinnyi muri iyo nama kandi muri iyo nama nabo ngo rero ntabifite ngo hari abahari barimo ba Batista ariko ngo hari n'umufana umuyobozi wa fan club ngo yabwiye Jean Fidel ati wazashyize gacinya muri iyo komite ko ari umujanja ngo washyize gacinya muri komite yawe ariko se gacinya wabaye perezida akagufasha mu birebana no kurekirita abakinnyi ati ko aba azi ibintu birebana na rekirituma abizi ni impano ye Jean Fidel avuga ati nzabitekerezaho rwose ako yabakoza feri mubayoboye Rayon Sport ni wa mbere uzi ati nzabitekerezaho uza abakinnyi ariko sinemera ko gacinya wabaye perezida wa Rayon ariko uyu munsi ahubwo urumva yabyemera nicyo kibazo ahubwo wowe ntibishoboka niba Jean Fidel byamunaniye ahubwo wabivuga neza uvuze uti gacinya naza gusimbura ikindi kintu nka score ngo yari yoruganije n'uyu mwiherero inakorana na Rayon Sport ngo yabwiye Rayon iravuga ngo Rayon Sport na Skol ntabwo byarenze urwego rwa partenariat byarenze urwego rw'imikoranire ubu tumeze nk'abantu babaye mariye bati nimutuze ni nk'umuryango nimutuze twebwe nta kintu tuburiminga Rayon Sport kubirebana na branding branding ni ijana ku ijana ariko Skol ngo ikintu yabwiye Rayon Sport iravuga ati nubwo bwose mutu branding ijana ku ijana ariko produits zacu ibinyobwa byacu ku isoko ari nacyo tuba tugamije cyane cyane ari naho hava n'amafaranga tubafashisha ati ntabwo uburyo zikonsumwa twebwe nyine bitunyuze ati ni ugushyira imbaraga no mu buryo ibinyobwa byacu byajya bikonsoma ku isoko buriya Skol ngo ni abantu bizera Jean Fidel ku buryo ngo no muri kondisiyo bagenda bashyiramo kugira ngo bakomeze bakorane na Rayon Sport banayongerera amafaranga ngo bavuga ko Jean Fidel bakeneye ko ari uzakomeza kuyiyobora niwe bemera impamvu ngo ari we wemera ngo iyaje we ngo ibintu aganira n'umuyobozi wa Skol bo ni abantu baganira gutya face to face ibintu aba abapresenta ibintu ababwira ngo birabemeza kandi ngo bakamureba bakavuga bati uyu muntu aya mafaranga ari gusaba no kongera ni mu nyungu za ekipe ya Rayon Sport ntabwo afite gahunda yo kuvuga ngo arafata ngo injawuro ngo afate ngo amafaranga ngo ajye kuyakoresha gahunda ze kuko wamubona n'ukuntu ameze dushimira gacinya muri seze ebyiri uyu muntu muri seze ebyiri yayoboye Rayon gacinya yatwaye ibikombe bibiri cy'amahoro n'icya shampiyona ariko hari parapara we na Skol mu byo namunenga kudahuza n'umufatanyabikorwa kandi n'abandi hagiye habarwa abarwaserera bakanashinja gacinya yuko agurisha abakinnyi akabagurisha nk'abe ku giti cye nk'atari aba Rayon Sport ariko Jean Fidel ku bikintu nk'icyo cy'ubu nyangamugayo tukivuge uyu munsi we na Skol ameze nka Arsenal yubaka stade ko wenga yabaye ingwate ko byamenyekanye inyuma kuko ngo banki yavuze iti nibyo turabaha inguzanyo yo kubaka stade ariko tunasinyane yuko wenga ntazajya Arsenal nishaka ibya cumi profesa niwe twemera nimutangira guhindura abatoza kipi zahomba igihe mu bibazo murandwa kwishyura ideni ariko twemera uzishyura ideni rya stade ni wenga barabyemeza Skol rero ngo yiteguye ko niyo Skol nayo ubu niwo mujyo n'uwo yavuga ngo niyo yasaba ko amafaranga yongerwa kuko ngo ari na gahunda yo kuba bakongera amafaranga twe turi tayari turi tayari kubera yuko iyaje akabitubwira twe tubona ari kubikora mu nyungu za Rayon Sport size ikindi kintu ariko ibyo yakora nuko ngo Skol yabwiye Rayon Sport ko ngo bo ngo nibatuze Skol ngo izabaha amafaranga yo kurekirita
buriya ngo muri sezi zishize yari kushaka kuyabaha abandi bavuye ku isoko niba police iyo 18 igiye kujya ku isoko ihere ku banyarwanda beza ibone kujya ku isoko muzamahanga ikindi buriya ngo amafaranga score buri hari Rayon Sport aba yanditse kuko score ubusanzwe hari Rayon Sport miliyoni 20 200 muri sezo 200 muri sezo baramezi 10 ubugazi yongeraho 20 200 ubungwe zaya ngo haziyongere zina 20 kuko ngo muri imyaka isigaye 3 buri mwaka bazagenda bongera 20 niko kontra imeze niko kontra yanditse ariko wabonye ko Rayon Sport amafaranga score yasohoye yose yagiye muri yose ningendo kujya Libya niki ari hafi miliyoni 600 yego nkara amafaranga yo kujya muri Libya score yabahaye atari muri kontra burango ari amafaranga menshi score itanga atari mu masezerano atari nibya yanga na GSM ko GSM itarafata yanga Burundi 100% bagezeho batanga amafaranga atanditse cyane niko bigenda rero ngo ababwiye yuko igomba kubaha amafaranga yo kurekrita afatika rwose ngo barabwiye bati turashaka kubaka niba score yarasohoye 600 sezishize ndatekereza ko ubu ashobora kuba nka 800 muri sezo yose niba score yatanze hafi 600 ndatekereza ko iyi sezo bagomba gutanga menshi kurusha ku buryo ashobora kugera muri 800 ikindi kintu numvise cyaba na cyiza kuri Rayon Sport nuko ngo mu byo baganire mu mwiherero ngo barashaka ko akarere ka Nyanza kaba umufatanyabikorwa wa Rayon Sport utanga amafaranga bitari kuri event gusa kuko buri ngo akarere ka Nyanza ka Rayon Sport amafaranga bitewe na event wenda bira by'umuganda bagiye Nyanza twataramye bira na akarere ka Nyanza kabi covering katanga amafaranga bigenda ariko noneho barashako ngo akarere ka Nyanza amafaranga numvise barashako ko kazajya gatanga miliyoni 180 kuko kuri sezo kuri sezo miliyoni 180 kuri sezo ayo mafaranga akaba yazwi urumva ayo mafaranga hari score kabitanga 180 score kabitanga nka payroll ya Rayon Sport ya bikava score nibisezo batari biteguye neza barageze muri 600 noneho iyo biteguye bavuga tugiye gushyiramo imbaraga zacu ntabwo azajya hasi ya 800 muri sezo yose amafaranga bagiye batanga natanditse niki kubera ko ayo mafaranga Nyanza yatanga miliyoni 180 n'ubundi ni muri yarenje buri karere kagena ekipe runaka batarimo n'ingendo zo bangura asohotse ariko nabwiye umuntu ibyo Rayon Sport ikora byose ikeneye n'umutoza ukomeye natanze urugero rwa Robertinho uyu munsi ifite Robertinho na Rayo de byonyine wabona amafaranga menshi kuko ni umutoza watwaye shampiyona 2019 ni umutoza uzwi ufite izina kandi udaheza utarenze $500 by'amadolari ngo ngo ibintu byose wubakira no kumutoza ibi tumaze kuvuga Pep City ariko byarayo itabonye umutoza ukomeye nashaka guhende ariko umenye ngo ufite umutoza wizewe waguye icyo gikombe cya shampiyona ibyo tuvuga byose ni bere kuri uyu mufaransa ni zero dore ikintu gikomeye kubakira kuba kumusenyi cyangwa se ikintu gikomeye kuri Rayon Sport na Skol ni ikingiki nubwo ngo Skol irabizi neza ko niba ikipe ikomeye bizayigiraho effet ziri positive izindi ngingo zizaganiraho mu mwiherero izindi ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sport nongera kuzo wabagarutseho muri komisiyo ya rekrutement ya Rayon Sport ni Kayiranga Batista na Migambe Gerard nibo bazakoramo bakaba bakongerwamo n'undi muntu ariko Kayiranga Batista amaze guselekisiyona abana 20 batangiye imyitozo uyu munsi barimo barashakamo abana batarenze 3 nkuko Faustin Usengimana yazamutse nkuko bafashe ba sefu babavana mu isonga nabande erema bakinemo erema nk'eshatu z'abana b'abanyarwanda batanu batatu baba barimo beza baselekisiyoni beza mu deuxième division bose hanyuma score bategereje ko ibabwira ngo n'aya mafaranga tuzabaha hanyuma ubundi Rayon Sport igahita itangira icyo bita rekrutement igatangira rekrutement havuzwemo ibintu byinshi cyane kuko byageze n'ahantu abayobozi b'amafan club babwira president wa Rayon Sport baramubwira ngo turanenguye uyu ntitumushaka perezida arababwira ati ariko nanjye ntabwo nigeze mbanga ko bamugaragaje nk'ikibazo cyo kutagira ubuyobozi bwuzuye arababwira ati umuntu bita Kayisire yagiye muri minisiteri agenda agiye nanamenye ngo baramurashe namenye baramurashe cyane harimo kese iwe marezuma ntiyari ahari ntabwo yari ahari namenye ntawe uhari ntabwo ari mu Rwanda turabigarukaho noneho baravuga bati perezida komite yawe ntiyari yuzuye aravuga ati Roger yagiye muri Amerika ntabwo akiboneka Kayisire nawe nuko so niyo mpamvu byabaye ibindi ariko icyo nabahamiriza cyo nuko umwaka utaha turaba dufite indi komite ye we ntiyanatinye no kubabwira Fidele yari nababwiye ngo hari uburyo numva hano hanze bavuga ngo hari abandi ngo bashoboye ngo kuturusha ejo bundi hari amatora
niba mubona ibyo twakoze bidafite nta kamaro muzatora bo ngabo muri kuvuga aho bari kuvuga bahavuye abantu bose bemeje ko Fideli agomba kuguma ku buyobozi bwa Rayon Sport nta gihindutse bari bahari cyane ko iriki Stimana yabigarutse buriya Skoro yanahaye Fideli igikombe Skoro yamuhaye igikombe kazo baramwemera bamuhaye igikombe ariko mbonye imibare reka nze nyikubwira imibare y'amafaranga Skoro itanga muri Rayon kontra ni miliyoni 200 ku mwaka noneho hakaba miliyoni 40 ku ruhande z'ibikoresho uri muranyumva neza miliyoni 40 aha nda kubikoresha iyo ishura kwesa ibyo nabyo biri mu masezerano ariko mu mafaranga yawe na Skoro sibyo biri mu masezerano rekritoma mu bagabo Rayon Sport Skoro yahaye miliyoni 96 ntago ziri muri kontra muri rekritoma aho ni mu bagabo mu bagore yabahaye miliyoni 22 ntago ziri muri kontra yabahaye miliyoni 47 ziki z'urugendo rw'abajyanye Bengaze Skoro yabaye ho 40 ntago biri mu masezerano yabahaye uduhimbaza musiki za prime ubwo niza abagore n'abagabo yabahaye prime zingana na miliyoni 72 ntago ziri muri contract hari ibindi bikorwa ama awards ama events yo kuri match amafaranga yo kwamamaza za branding ibintu byose bijyanye na marketing kuri Rayon Sport na Skoro batanze miliyoni 119 nazo zitari mu masezerano nubwo muri rusange amafaranga unteranyirize atari mu masezerano batanze amafaranga yose hamwe inkunga ni nk'inkunga ni zingizi 119 oya ni nyinshi zingizi ziri ku ruhande 119 gushyiraho 72 ni zingahe ijana na mirongo cyenda n'imwe urumva ijana mirongo cyenda n'imwe gushyiraho 47 230 gushyiraho 22 260 gushyiraho 93 353 amafaranga y'inkunga atari mu masezerano uyu mwaka rero bakwiriye gutanga 500 atari mu masezerano cyane so rwose amugo byose hamwe ni miliyoni 500 Rayon Sport ikomeye ngo biteguye no kuyongera rero so urumva nibyo nagira mvuga ni baje kuganira babwira ko komite nta kibazo Skoro muhi igikombe Skoro navuga ko rwose ari umwe mu bagabo w'indashyikirwa bakoranye nawe neza so baganira byinshi cyane kuko yageze nana arabwira ati ibyo mwifuza byose nibyo turi bushyire mu bikorwa kuko ni mwebwe banyiririyo nk'iyo komisiyo ya Rokritema yatowe n'abanyamuryango bari mu mafan club nibo bitoreye baravuga bati twe dukeneye Kayiranga twe dukeneye Migambi n'undi muntu aba bantu baza umupira badufasha kurusha ukundi wese yabijyamo nibwo hahagurutse umufana ngo ugira uburakari sinzi uwo ari we ntibambwiye izina ngo aravuga ati ngiye mfitanye ikibazo n'umuntu bita namenye Patrick aravuga ati rwose nzi kese y'umuntu bita namenye na Ujera bati ku buryo ari amafaranga umuntu bita Ujera yaguzwe ntabwo ariyo njye mfite indi mibare Ujera yampaye bati screenshot ndazifite ngise bavuga n'undi mukinyi byerekanye n'ibintu byinshi cyane banga kubigiremereza ariko icyo namenye ko abafana nyine donc abantu benshi hariya ntibari bishimiye umuntu bita namenye cyane ko atarananaye nanjye narabyumvise nanze kugira ibyo mvuga nanze kugira ibyo mvuga ndabishimije niba ari amahirwe bitavuga ngo ni ngewe hari umufana ahagurutse rwose ngo ibimenyetso abishyira hasi aravuga ati dore ngibi Ujera niba ari yatse 10,000 by'idolari 12 birangira biguye muri 20 Ujera atanga amakuru bitunga ibintu nk'ibyo ngo Patrick adondotse rero nta gishya cyabagiye bibabire byonke byavugiwaho nibyo twabwiye n'abantu bari baraho ngaho turumva rero gusa imboga bashyize ibintu byose ku mucyo barambitse hasi basasa inzobe ikintu Hitimana mbona cy'imbogamizi kuri Rayon Sport gutwara igikombe cya mbere imbogamizi ya mbere ni APR FC Colonel Richard wakoze ibintu byananiye abajeneral sezo ya mbere atwaye shampiyona adatsinzwe birashoboka ko nawe ameze nka pepi y'umubaza uti iyi shampiyona imeze itari kugura tiroroshye uti guti ariko wenda ko peri yari twaye ibindi sina mpinzani yari ati nta mpinzani mfite iyi shampiyona iroroshye wenda abantu bakavuga ati niba abaye perezida wa peri bwa mbere
aba generali bamubanjirije batwaye ibikombe byinshi nta watwaye igikombe adatsinzwe burana kantu kanditswe season ni full n'igi hazaba takiriho mikino 30 uyu munsi tubwa kwa Perezida Zamareke bitego bine niki si mama nase ntabwo kiri ku isi yabazima ariko turabyibuka yari Perezida wa Peri tuvuga ibyo Jean Marie yakoze atakiriho akwa mugande bigani turabyibuka ntitubigendera ngo kuno kwa Peri ngo yatwaye ibikombe byinshi ngo itwaye bitanu ikurikiranya ariko record yo gutwara hari zahabu igikombe adatsinzwe hari cyo gikombe ya 30 ase no bayagiye igikombe cyazahabu nyina ngo idatsinzwe invincible isezerero umutoza biranavuga yuko ngo wa Rayon Sport ngo ashobora kwaguma nawe ibazo warushwe 11 ashobora kwaguma kandi ikipe igiye kwibaka no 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 yaramwirukanye kukivuga iti igikombe nagitwaye kubera imbaraga za committee cya kintu cya Masudi na Gacinya 2017 committee iravuga iti imbaraga nakoresheje ndazizi abakinnyi nibaryamaga Richard yabwira ati nta masezerano mufitanye n'umutoza mufitanye na APR gutsindwa nta kintu tuvugana bari bafite igitutu kidasanzwe cyari none bagiye kuzana wa undi uvuga ngo Rayon Sport na uko narebye ukuntu ikina ikomeye aha yoroshya ibyo uramufaransa ntacyo ariko kugwira nabonye Kiyovu ukuntu ikina mbona ikomeye aha yoroshya none APR igiye kuzana umutoza ukomeye kurusha wari uhari inongeremo abakinnyi ibyanga bikunda bakomeye kurusha abari bahari nizo mwagamizi mbona kuri retard gutwara igikombe cya shampiyona bizaterwa n'abakinnyi yaguze n'umutoza zabafite ariko niba ari uyu uhari wenda kagira n'ibyaga urumva mu majwi avuga ati baganije uru wabongera amanota ashobora kuba 20 kuri APR si ukugitwara gusa gushyiramo n'intera nini cyane kuko urebye APR ishobora kumena nka Mamelodi muri Afurika y'Epfo yamaze kwitandukanya na za Orlando Pirates na za Kaizer Chiefs niyo mpamvu Ritada afite umukoro ukomeye wo guhangana n'ikipe niyo ngiyo ifite umuntu uri tayari ukora akantu ku kandi kugira ngo ashobore gutwara igikombe cya shampiyona nibyo byavugiye mu mwiherero wa Rayon ubwo ibindi ni ugutegereza tukareba uburyo ikipe iribuze kwa kitenga ku isoko ari nacyo cyane cyane abafana bahanze amaso kureba ngo Rayon Sport iragura nde Batiste uratoranya abana nibyo Batiste yakwereka umukinnyi wo mu Rwanda nibyo mwiza tugiye hanze y'igihugu anta nanone ndiba tugiye gufata indege noneho niyo byerekeza uko yangu umunsi igenda ikaroba Pacome ikaroba nicyo Rayon Sport bisabwa uzaroba nde niba ari umukinnyi uvuye muri Zambia agomba kuba ari umuhanga ubundi rero ni nayo mpano Rayon Sport ifite kera kuzana abakinnyi b'abanyamahanga n'abahanga batari bazwi cyane ariko bafite impano idasanzwe uburyo Jean Marie Ntagwabira yaje ati bakimuha gutoza Rayon ati hari umwana uri Burundi umukinnyi ukomeye cyane Burundi Amis Cedric hari uzumva abwira ngo yazanywe na Migambi none se niba mubonye Migambi yaraza abakinnyi Burundi Jean Marie amaze guhagarikwa hano imyaka niba ari 3 adatoza yagiye kuba i Burundi aravuga ati hari umukinnyi ukomeye cyane i Burundi w'umuhanga amuzana muri Rayon ubundi Rayon nuko yaguraga abakinnyi kuba izi umukinnyi ukomeye nicyo kintu Rayon Sport isabwa Jean Fidèle ibindi byose yarabikoze ariko ibyo wakora Jean Fidèle udafite igikombe cya shampiyona mu myaka ino umaze ugiye gufata uwa gatanu birahinduka kabe kaba zero Rayon Sport irasabwa umukuru ukomeye kubona umutoza ukomeye no kumwe n'abakinnyi bakomeye ariko niba ari aba basanzwe abenshi muri bo kubongera amasezerano bamwe bagakomeza kubanzamo kurapera rwose bizaba hazaba hari itandukaniro hanyuma nyuma yaho ngaho Rayon Sport yanafashe umwanya ihemba abakinnyi bahize abandi mu mwaka w'imikino 2023-2024 Kevin Muhire ahembwa nk'umukinnyi wa sezo arabikwiye urabikwiye kinye retour gusa ahubwo gye nena kugira neza agatura ariko ibura yaje muri are harya yaje muri ari gusa nkirangira kuki nibeshaga ko sibyo wanta kuko yarafite rizire yaje mu kanyisobye yarafite rizire ta umwanya wose yakina yanatangiye bitari neza ariko aza kugenda azamuka boroboro birangiye tubona ari we mukinnyi uri ki muri niwe mukinnyi Rayon Sport ifite wenyine abandi bose shatsi yabirukana kugira ngo abantu barebona kuma ikagura bashya kuma foto kugira ngo byumve neza abandi bose bari kugagura umwe basigaye Pascal ahembwa nk'umukinnyi w'umukiri muto young player
of the season Charles Ball ahembwa nk'umukinyi watsinze ibitego byinshi kurusha abandi ari Bugande igitego cye igihembo cye cyafashwe na mujyanama Fidel manager hanyuma Arsene yagiye Bugande oya ni Charles Ball Charles Ball hanyuma rero Arsene Tuyisenge nawe ahembwa nk'umukinyi w'ukwezi kwa kane tuguma